amaso yanjye azaremba namuzambonekere. Amen. Abari kure na abari hafi wese ni muri ribe eye tochi mbuka wangera wasi male wangere nitati menesha kodu wangu umusozi witwa Gorogota icirwaga bagome babicaga urupfu rw'ibivume bamanitswe ku giti Nami Yesu niho bakujyanye bakwica urupfu rubi byatumye n'Imana ikuzinukwa kubera ibyaha byanjye uyu musaraba wikore niumesha agakiza nubwo abantu bose bawureka jyewe sinza kuvaho tugumane nami haleluya nami isi yose yagize ubwoba ibonye umaze gupfa maze itigiswa no kunanirwa kuko akira muremyi izuba ryo ryahise rihumba abubwira kabi kuko ari umucyo w'ubugingo yaramaze gutanga wagiye ikuzimu kwa Satani
usungwa n'amahanga ukuri yarazu icyakora icyakora yari amaso yanjye azaremba namuzambonekera amen wendu zangangura sinziri cyangwa ntabandi Ninde wampuguruza mvuze ko yesagira neza Ninde wampuguruza manije ko yuzu imbabazi Ninde wakwihakana ko Tuyu rukundo nono saga Magaze neye Shizugora Nasoni fite Shizamanga Manyako yesa gira neza Nukuri yesu gira neza Magaze neye Shizugora Nasoni fite Shizamanga Manyako yesa gira neza Nukuri yesu gira neza
nawe imirima yose yarumba namashyaka abura inshuti zose zikashiraho abintamenyekana naho natunga ibyisi ukuri Yesu unyuzuremo mpagaze negereje Yesu kavuga amaso mfite shizamanga mpamya ko Yesu agira neza ukuri Yesu ugira neza mpagaze negereje Vuguruza mvuze ko Yesu agira neza Ninde wamvuguruza mamije ko yuzuye imbabazi Ninde wakwihakana ko yuzuye urukundo Nenge, chisokoa, masoni fite, chisamanga, amya koye sagira neza, ukuri Yesu gira neza. Magaze nenge, chisokoa, masoni fite, chisamanga, amya koye sagira neza. Yesu gira neza Yesu ni mwiza agira neza iminsi yose Amen Yesu ni mwiza agira neza ni umunyambabazi bravo we ni mwiza amen iyi ndirimbo turangirijeho tujye kurangirizaho indirimbo yo gusenga yo mu mutima rwose amen indirimbo ya korali Hoziana ntabwo njye ni numva imbyiga cyane mu mutima nahora nsenga nkuko tugiye kuririmba amen turafatanya hari muri uyu mwuka wo gusenga imana tugumane mwami yesu tugumane Sarava,
Yeah.
ubuzima buzuye imibabaro imisi y'umurezi yumva gutaka kumu nyamubabaro akamukiza akamutabara amen numvise gutaka kwawe manuwe no gutabara narakumbye ndakurema ndagucungura uruwanjye iteka Numvise gutaka kwawe manuwe no gutabara narakumbye ndakurema ndagucungura uruwanjye iteka Ugira neza kwanjye niko kuzagukiza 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 Imana yarantabaye kandi nawe yaragutabaye
kandi izajya idutabara. Amen. Numufasha uta manitswe ku giti nami Yesu niho bakujyanye bakwica urupfu rubi byatumye n'Imana ikuzinukwa kubera ibyaha byanjye uyu musaraba wikore niumesha agakiza nubwo abantu bose bawureka yewe sinzakuvaho tugumane mwami haleluya mwami isi yose yagize ubwoba ibonye umaze gupfa maze itigiswa no kunanirwa kukwakira mu remi izuba ryo ryahise rihumba habubwira kabiri kuko wari umucyo w'ubugingo bwaramaze gutanga wagiye ikuzimu kwa Satani cora yari narapu kone kora hura azimera agati
maso yanjye azaremba namuzambonekera amen